gusa mu bigaragara nyina afite ikibazo mu mutwe kandi kinakomeye ni gute ni cyo mubuze ariko madamu nagakikoza umwana ibyo se bishose ibyo bisobanuye kino cyereke ngo nagakikoza umwana urumva ibintu ruko nuri kubivuga ari ibintu byakumvikana ejo bundi ntangire ngo twari turi kumwe ejo bundi ntago twari turi kumwe turi kuganira ariko nsa umwana twari turi kumwe hanyuma se arwa nyuma y'uko uriya mugore tuganiriye yivugisha biriya ngo ashaka umwana we umuntu uza wanjye wimuhe kaza namugufashe ese uri guhe ariko shaki yorere mwana we nabo shakira urabasha kumuheka se ndamuheka uyeza namugufashe ni kumutangira ubu ntabwo wafata umwana ukamuhibere ku gasonje sharashonje uwuhe nuko uri murantsindira abana ngengira umwana uwo mwana namugabo ubura nahise mugaburira nyesa nkwiki ibiryo oya ndabona yigize kuvanga ngo nakoresheje amata y'ihene urapimeza nk'ibyo abasirikare nongeye kubasuza mwese mudukurikiye mwese mukurikirana ibiganiro byacu ni kuri keza ndabashimira cyane mwese mudukurikirana umunsi kuwundi reka nizere ko mumeze neza aho muherereye mu nce zigiye zitandukanye abari hanze abari mu bihugu byinshi ndetse n'abari mu Rwanda mwese ndabasuhuje kandi nongera kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi reka ngushimire wowe udukurikirana umunsi kuwundi wowe wakoze subscribe ukandika na comment ku biganiro byacu dukora ndagushimira cyane ni ukuri comment zanyu nazo ni inkunga zikomeye kubera ko ziradufasha zigafasha abantu benshi bagiye batandukanye mu buzima bwabo bwa buri munsi rero niyo mpamvu mba mbibasaba kugira ngo muzajye muzandika kugira ngo zidufashe uyu munsi twagiye navuga ko ari mu cyaro sura twagiye ahantu bita mu kiyanja sinzi nimba hari abahazi ahantu bita mu kiyanja hari ntabwo ari mu cyaro sinavuga ko ari mu cyaro ariko nanone ni butari mu mujyi ahantu bita mu kiyanja nta wundi uhatuye ni Ivan niho atuye ndetse na madamu we uyu munsi navuze ntireka nanjye simbuke imisozi njye gusura abavandimwe ngira ngo murabiziye yuko ubushize twaraganiriye barwaje umwana yararwaye yagize ikibazo nyine ararwara urumva navuga ko aricyo kibazo ahanini bafite ariko twaraganiriye babwira ko umwana atangiye koroherwamo gake gakeya mbese Imana iri kugenda ikora ibitangaza ndetse banashimira abantu bose bagiye babafasha n'ukuri mu buzima bwabo bwa buri munsi bagiye babamo ubuzima bagiye bacamo murabizi aho baturutse kure pe rero buri wese nanjye ndamushimira wagize uruhare mu buzima bwabo kugeza kuri uyu munsi wa none uyu munsi rero navuze ati ubushize nubwo twaganiriye bakambwira uko bameze ariko nifuje ko nabasura mu rugo tukareba uko bameze umwana uko imbarakize niba ari koroherwa ndetse muribuka ko hari n'umugore waje guteza ingara ashaka umwana we yabyaranye na Ivan ni byinshi ariko icyo gihe nta kirakemuka ubu rero impamvu njenje kugira ngo twumve amaherezo y'ibyo bintu nimba umwana baramutanze nimba bakimufite nimba kakana kabo gatoya karakize mbese nje kubasura kugira ngo mbashe kumenya uko muri iyi minsi bameze niyo mpamvu rero mbanje kubasobanurira reka tuzamuke tugere mu rugo turebe tubasure sinzi nimba hari abajya babasura twanze gufatira kure ko twaturutse mu misozi ngira ngo abantu muhamenyereye tujya tuhaza nuko yaciyeho igihe nahagera ariko rimwe na rimwe njya mpagera iyo umuntu arwaye tuba tugomba kumukurikirana tukamenya mba yarakize cyane cyane noneho nk'umwana mutoya ungana kuriya byo biba ari ibindi rero ngira ngo abahazi murahita muhibuka hano twarahanyuze bushize abahazi murahita muhibuka ni muri kino gipangu navuga ko ari igipangu nyine muri kano kayira mbese komeza tugenda ukurikije muri muryango ko mbona noneho ndabona hakinguye ngende ahita ninjira bebe bitashye nyiriwe kankomange aba hano yo uyu mwana ubu ntawamwiba
kuba wandaritse umwana hano reba igipa umuryango urafunguye byabyanshanze ubuza ari kubimeze bite se sawa koko ayikonka inotisi aka bebe bimeze bite bimeze bite ashonje kameze nabi bimeze gute kutagafungiye neza ubu mba ndimo nirukana bimeze gute ma bana shashye yabona amasaha yagiye we kuba tinze guteka na kuko mwatinze guteka Izi saha usko turi saa 9 nago zibyange mwana mu bebe mama yiye byange waje kuri wenyine se madame ari sha madame abyihorere ibyo nitanze byanshanze igihe nazaga mvuga na mugore ibintu yankoreye nitanze oya bimeze bite ko mbona ufite umwana iruhande rwawe nkaba mbona uri guteka madame ari no gufasha mani madame nagakikiza umwana wangu byaranze ah ngoraje iri seriye man ni kuri wa Ndi kugene wabyina madame nagakikoza umwana. Ibyo se bishatse ibyo bisobanuye. Kiro cyereke ngo nagakikoza umwana. Urumva ibintu ruko nuri kubivuga ari ibintu byakumvikana. Ndabizi waruje kubera bya bindi wa madame yavanga ashaka umwana, wari wavuze ngo tuzatuganire ngaza murebe. Uriya mugore tukimara kuvugana ukuntu yavuze ngo nzicuza ndazigara mushaka. Bira yavuze byari serie man nuko gina nzi ko yamara beshya. Bira yavuze ngo nzicuza. None se ayivuga mba nkubazi. Njewe nanje kubasura nari ko akuhashize iminsi kandeba gatebe ndabona ndi kukareba kankihereze ibyo tikora nyine nugira ngo ndabigufasha siko mbona wagira ngo uri mu nzu wenyine sha none ndero twano kwa bagiye urimo kumva uri koko duherukana ejo bundi rero navuze ati kanze mbasure ndebe ko aka bebe kameze ndabona ko ari kuzana akajisho none ko ari koroherwa none ibintu bikuvuga niyo ndwaye ikarishe Ibintu uri kuvuga by'umudamu wose yarwaye iki arihe? Mpani cyagenda nasanze ameze nk'umuntu neza utari seriye biramubwiraga ntabwo aribyo nanageze hano ambaza ngo ndinde aransohora eh byabaye ikomba ari hehe nyina arihe? Aha yewe rero mu kanya araza arijya wanyanyagira cyangwa ukabona ibintu byaguhindukanya aho nyina ari hehe? Aha araho mu nzu ariko shaki ushobora gukomanga ntabwo yiyise ariko akabebe kitwa nde nibutse izina nitwa sangwa sangwa mama sangwa mani ntabwo yabimenya biri seri none se arwaye iki arwaye iki afite iki kibazo mani asomuhungabanya ubwonko mani biri seri uko si ibintu uri kuvuga nibyo ku buryo se wateka ntazi ndagufasha umwana ntazi ndagufasha namuvugishaga kumenaho n'isafuriya y'ibiryo netse mani biri seri byaranze nyine ku buryo atazi ngagufasha umwana umwana se aramuzi ateke ntagaze umwana ariko none uri kumbeshya mbese banataye umutwe ndimo ndavunika gutya igihe kimugize kugira ngo ndimo ndavunika bigeze ndumva rero ukuntu nira filime ejo bundi ntangire ngo twari turi kumwe ejo bundi ntabwo twari turi kumwe turi kuganira ariko nsa umwana twari turi kumwe hanyuma se arwa nyuma yuko uriya mugore tuganiriye yivugisha biriya ngo ashaka umwana we ngo nimumwima ngo ushaka kuzasigara mushaka ngo no mujyango wanya na famiye yose ariko n'umwana ushaka kugenda mubonye ndo ndashakundira ubunandira ndahita muheka nyine isi sisirire basi n'amashenda muheka pandame naramenyere basi basi karashura ura mugore ro kuva twatandukana buri bizabyambaye yo namateka birenze namateka none se arwaye mu mutwe ntaga nakubwiye ukamaza ngo nibiki nkareka kubera numvaga nashaka kubivuga ntabwo nakubwiye ni ndabona mu rugo byanze mane ibintu byanyabije Ura nabikubwiye nyine wambaze ngo ni ibiki ndavana ibyanyu bigira ngo yenda nuko narindi kumwe n'uwa mugore wapi nasanze ibintu byahindutse iki basi musohore ngiye murebe gusigira no kumbura urumva nabyo kwaye ashishishi basi ah umusohore shareka ngumana nyina mu umuntu za wanjye uyu muhe kaza namugufashe ese uri guhe ariko shaki yorera mwana we nabo shakira urabasha kumuheka se ndamuheka uyazana mugufasha kusuri kumbira ngo umuntu ngo ararwaye ishake kubuje tafasa n'umwana kubuje tana gufasha umwana ngo te uramugusha mwana zana mugufasha nago mugusha nagujishe neza duri ntago kigoma kigize ruguru sana mwere sha mwana uyu ni umuruho wanje ayi jere rat sahora ntabwo urakoze mane gwo mugisha umva musuri kintu kimwe injira mu nzu musohore murewe Nyine niba rwaye gusohokana mane byihorere na Sibintu birashoboka ejo nyine twari turi kumwe None bararwa rwaye Sawa nyine Meze bite mabuja Meze bite Makuru
Singiri imbunda se. None se wakicara hano tuganire. Nyine icara hano ku kamatera tuganire.
hano hano hasi tuganire hari kibazo kuri mu mwifuza nta kibazo ariko akangera nyine bino byo nahita icara hano ku kamatera tuganire cyangwa cyangwa icara hano ku gatebe hanya nzani mbonda se nkurase icara hano ku ntebe urongera kuvuga urongera kuvuga Na ntago mvuga. Icara hano ku gatebe. Nyine ibyo byoreke. Tuganire. Ajya ngo uru musirikare. Ariko nishakira amaso. Aha icara. Ahubwo ndabona amuga nusha kujya uhora hano ndabona yakuye. Ha kumenya kare no gusinzi. Sinagize amahirwe. Ata sinzi. Uwo ngira amahirwe yasinzi. Ibi ni ibiki? Ni by'abasirikare. Urashaka inkweto se? Uramase. Ziguhe? Yego. Bas. Nge ndumva nshyushye ntabwo njya nambara inkweto umwanya munini. Harashyushye ariko iki kintu ngiye kugikura. Umwanya munini ntabwo njya nambara inkweto. Bas. Ibi bintu urabizi? None se umbwije ukuri. Urabuvuga. Ntabwo ntabwo bakora imyenda y'abasirikare. Ayayikoreho nta kibazo. Do, tuti nuratuzi. Inivere newe sez. Turashashagirana. Natuhoye. Uro nange ndo musirikare. Niba ari igihano cy'Imana. Ariko urantize inkweto. Ngiye ibintu byarangiye. None se muri make. Kuki mura n'ibibazo buri gihe ni kubera iki? Ni igihano cy'Imana. None urukumva? Nzi ko ibintu nari ndimo nihanye. Narabyutse. Nkubita inkuru. Umva nkubwire inkuru. Satani ni umugome. Umva se. Oya ahubwo birenze. Umva wowe. Ngiye ndabona ibintu. Umusirikare urumva narabitse mbona abantu muzumva ngo niyahuye kandi biri se sigaye numva noneho nange kwishyura ibintu n'ibiki n'ibiki narabyutse mbona abankire ibintu umva umeze neza njyewe ahubwo turabona dusa ndi kukubaza nyine urumva nta hantu urwaye umeze neza nta n'ahantu uri kubabara nyine nta n'ahantu uri kubabara umeze neza mfite imbaraga mfite imbaraga babonye ibintu bankiriyeho niba ari ibiziriko njya mbibona ku ntama no ku nka byose ayiva ari gusinzira njye kuko ariko agasinzira n'abagize amahirwe asinzira bino bintu se urabifite none se shaka natamuhaye ngo ari igihe mu mwaka avanga iki ni igiki arimo aravuga ngo iki ni ikiziriko ntashaka no kumukoraho ngo amwite ikiziriko ahubwo ikiziriko nabyo ndakubwira sinzi ikintu cy'imana Nese ubu ni ukuva ryari kuva kigiye navugana wa mugore akavuga ngo uzicuza uzasigara unshaka utakimbona n'umuryango wanyu uzanshaka umbure umwe ushaka umwana wa wundi ushaka uriya muhungu Blessing ushaka wa mwana ubwira ariko uziko nazanye n'umukozi mushyashya nasanze ibintu byahindutse ngera hano njye nyine urumva nsigaye nirinda ikintu cyatuma ndwana nageze hano ankorera ibintu numva nta mutwe warwana nawe uya ngiye nari nzi ko numvaga ari ibintu nima ari ibintu nima ari kwikora nima ari byigirisha rero ngiye nabonaga ibintu byahindutse none se buca gutya ntashobora gutkubura ntashobora gutesha zose koze ibyo bisatsi no koza n'ibyo mwose ntashobora gukubura ntashobora no koza n'ibyo mwose abashyize oya hasi urabona kucyubishyize hasi no koza n'ibyo mwose None se barakoze wakabonye umuntu ngana gucya ugendesha ibirengere barimo aragenda ntacyo bimubwiye wowe nabasha kwiyoza umubiri usigaye wirukankana n'ibirenge ndunyoza ngo barakoze ntabwo ubasha kuza nge nyine umukozi wawe ngarakoze ntabwo abasha ngo kwiyoza ariko ndi umukozi tushambwe ko yari umukozi mushyashya eh naragitora ariko se nese waryamishije umwana shaka Eh wamuryamishe ubu nimeza niba utarakagiye nyine umwana yasinzire ntago wamuryamishe ari usangira umwe ayiva yasinzire karyamishe manzu ona yagiye amahano bari rwanda rwanda nawe gamishira ku muryamisha hanariwe ushaka kumushyira kuri akaza kamwe akafata mugira abantu mujya mu kazi kubushyira kare mu jugunya asisi na amundi ubwo impamvu utamushyira munzu no kugira ngo atamugusha kugira ngo wamubwira ngo umwana arashonje ngo iki kiziriko ngo urashaka kuzirika nde ngo ninge ugende uzirike bene wanyu ubwo ugira ngo hari abaguhisha se mujya mumugukisha nda shani danje mwana nyumaje kundenga kurusha uko umuntu abitekereza inyurwa impamvu ibintu by'ibibazo bikomeza binkurukaho ariyegura ku byo atakubika amazuru
Ariego. Nubwo ubwo yakangutse. Gira ari gari ukunda gasinzira. Ubundi yakangutse nyamwe bitatu. Gucyo kibuno. Baka kongera gasinzira. Ubwo nyina yabyanze ndaheka. Nuko nuko nsigaye mbayo. I'm going to go to the house. Nama petera yazi ahubwo ndumva gerageze none se nje bikintu nshaka kukubaza ikindi cyane ngahura kangutse ndaho ni wireberera urabyemeye kuraniza niwanga ndakwiruka ayiva ubu none se gaje gutera umva sha nama korofi ahubwo se ubu ngubu ko wajya kubona kabona No, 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 ibisigaye wa mwa ariko blessing muze kumunyereka sha nango ngaruka kera ngaruka kera uwo mwana turimo turapfa rwose murere sinzana gi dere kuna rikunde niko mabuja yabonye umusirikare nawe buranimbuna nyine ariko man ubu njewe ndi kwibaza ikintu cyamubayeho ni iki ari igiki nyine ndi kwibaza ari igiti kuburyo ushobora ku kutamenya umwana wabyaye sinzi nimba ndanashigikanya muzamugaye wabiko kutamenya umwana wabyaye n'ese kuki byabaye naraje ambigisha abana ari seri turagya ninjoye ko byo nitwasose gusa nashatse kumukubita nakubeye ariko kimurongera uranganiza ni kuki byabaye ndabane atagira ikibazo cyongera kuvuka nase sinshaka kujya muri leta nari maze igihe gitoya urabona ibazo nari ngiye ndabyiwe buraki umuntu ngira ngo ni muzima nyine kwa kundi bisanzwe ndabyuka nge kwa umuntu urumva abyuka ajya gushaka ikintu oyapagashe ana hazo mu ngara mu magarati kuna bonye wawe ni atari cyane ni zana rugo umuntu ufada nyine ariko umubonye ndamukavugana arambira ngo ibintu byanze nibwo naje niruka nsanga umwana yarize umwana yakure yamugaraguye umwana yiyanduje nta muntu wamufashije karabari yagiye ku ishuri pressing amari gagaritieni ubu ni wowe waza umwana ubu ni uterura umwana ni wowe umusinziriza amasuku n'icyo ukora umwana amasuku umwana n'injye mutunganye n'injye menya kumusinziriza n'injye wiruka nkajya gushaka amata ubusigaye amata uyu ngo aba ari gukora iki aba nyine uko nyine ndamureba uko ameze nese ngo niyabikoreye nyine njye barimo abari mu kazi ariko urabona ko ari mu kazi nese n'atari mu kazi ndenya ngo ajye mu kazi kazi katara ubundi uriya mukozi ndamuhimba naka adashyiramo amazi ashyira amazi he amazi arimo ara ni amateke amazi arimo nkunda amateke I'm going to go to the house. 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 I'm going
bivuze ku mwana yavuye ku ibere eh yavuye ku ibere n'agacyo ibere rivuye basigaye amata yari ze kuri yarama kurira we uzi ko yandi kureba mahano mita nkubo mukanyi urabona kahise sinzi umva wowe nakanguka yenera kanga kugira birebane mu hano njya kuzana amata nkamu wambonye nakubonye utize na urebe oya ni agace urebe mahano bona ibintu byiza cyane amata sarayanwa byibura amaze kuyamenyera none se yagira ati ubwo wowe iyo washonje ari gitashyira mu nda amatara yanywa none hari igihe nkubitiramo na kabiswi eyi ubu aba ari akabiswi iyo byanze iyo mama amataka yanga ajya yanga akarira nyine hari igihe byanga burundu ubwo mpita mfata ka kabiswi nkahita nkamuha akagahekenya iyo bikamunaniye mvanga n'amata ariko ahanini ntabureke neza nkamukubiture aragahekenya iyo akangutse ubu yamenye no kurya mbiswa ngana amakuru ahubwo ntagiye mbiswa byoroshye mbega isi ukuntu tuba mu isi mbi si nimba ariko uwo mugore anyoze cyangwa mwana njye wambwiraga ngo umugore ngo arahari ngo ariko ngo ararwaye ngo ntiyikoze umwana ubwo numvaga yararembye nyine yararwaye indwara ituma arembera mu nzu atabasha konsa umwana ntabyo uziho none ngo ni ukugira njye ndahangayitse nsigaye ndeba none hari ibintu utazi natinye kubwira iwabo naratekereje ubu bigeze hano ni kwa mabukwe n'ubundi banyitaga imbwa ubu bavuga ngo iki mbese ntabyo bazi cyumweru cyose ugahishije ibintu mbese ibi ni ibintu byo guhisha ibi ushobora kubiva reka nkubwire niba baranyitaga imbwa bakavuga ko ntacyo nshobora kambwira ngo nansange basi none urumva arashonje ntabwo n'umwana yasinzira ashonje zana amata niba ufite amata ihorere ariko shaki basi mva bangutse umwe kankurebe Mama, oya sore kumuhera muraka bose ndamo hano yambonye ari bice abashonje mbese kana ko hejuru ndamwa neza yashonje cyane kuri niko niko mbi nzamugura aka bibero niko uyonka neza n'ukuri karamufasha abayonka nk'uwo mibere n'amata bari ikibazo ngo ndakagura sinziri ati ninzara ubwo byanze ninzara ariko shaka dore yasinziriye mugore we ndareba nyine nawe umwana urabona ukuntu umwana yabaye ngareba ukuntu umwana areba ubona igice kiba gitagiye kandi kahenengeye ni ukuri ubwo yamaze gukira ariko kubirinda ubu ntiyafata n'umwana ngo amwonse byibura n'ubwo burwayi mbese umwana ararwaye ntiyonka ntabwo yamwonse umwana ubu ni uku nyine umwana afite ibitotsi ariko aranashonje kubona ko ari ibitotsi n'inzara ni inzara ariko n'umunaniro n'umujyanisha yemere arashonje ni uko nyine ukuboko agiye we wafashe umwana ukamuha ibintu uri kunkora uzi ko ari bwose noneho rya kamba ryanjye rivuyeho wafashe umwana ukamuha ibintu ingese ngira umwana inde aya mabere urabona afite amabere ni amabere wafashe umwana ukamuha ibere ni amabere ngo basi ngo ni ubutetsi iki ngo ni uko arange aya mateke se utwoze cyane cyagiye ko ntakibona bundi mureke yasinzire bikuru bumuha ntabwo asinzire no gusonza nawe mureke mukaretse n'ubwo imana arafata agatotsi Ewe. Mana we. Suri tushyiramo inyanya se.
Nako na kana jiha ka zikirema honare. Juda hase. Ubwo se wa muryamishije mu nzu we? Hano hari umuyaga. Nago nje mujyana mu nzu mwana. Reka turi kumukeje ngiye mu nzu. Na kintu ya mutwara se twicaranye hanze sawanye. Yewe no wanje nakubwiye ko nakemera kumukirinda murewe. Ikibazo hano hari umuyaga niba atari gusinzira. Ai, vou fazer uma coisa mais. Por que mana nia irindo? Mana nia irindo lá? Se o de combe chande na moça com mais dinheiro que tirando lá me deu. De combe? Achi. Nem se vitou, tem mais uma vitou que já deu. Ah, mamãe, mamãe. E deu onde deu sarang? Aí mamãe, mamãe, morei na última de combe. Nawe arakubwira ngo nguri muri cyo nyamitoki nawe kwemera ari bito cyo bonye nase ubwo mujya kumuburanya we amazi ari minyenya ko yanduye andari he ngo nindu ayi ngo washize me gitunguru kare none cyashiririye ne ngiye nikomeye kandi me kingire cyashiririye no gize utarashya neza ubwo birashana rero Reba kandi urambura ho muzajyane nabo baje guteka amateke abantu bakomeye ariko siri kubona yari amateke ingo ubigiye kurya amateke ndayakunda ukora urantunguye burya kuko mbona wambaye ibintu kanzara kwishuma Harya ngo meze neza nta kibazo. Ngewe. Abona meze neza. Aza kugira ko ugare wo kwishura. Mama yanjye, baravuga ngo kabiga seko nta. Kirasha none o. Ayo nayo. Ege birabe byose. Ayo nayo cyamaze. Nayo nzenye nagira ngo ngo ari nyine. Nta mukozi ujinyagera. Ngiye mu bana. Ngiye namumereyeho nuzi tukuru. Gusa ko mucuritse. Nakibazo muri kiti nuko sinzi. Cyakeze uyu mwana azakura nyine ni wuzu ubuzima mwihore. Ubuzima mwitanga. Abantu zatanga ubuhanga ngarika ariko mwakire yagi. Uyu muntu uri guteka arabize ariko ntarani hano wanje. Yena gara. Ntabwo nje kurya amahumuro. Noneho ngiye ngiye kuba nigire kurira imitarato mu bugezi. Ariko surajye hizisa. Ye mu bugesera kugura ndi mateke. Ufite gahunda ki? Ndabona ntazanye amateke aryoshye. Shaiva nawe muryamishije acuramye urakabije. Nari bimwe no mureke adakanguka. Mwihorere ke? Ubona aryamye nawe. Uya mwihore nari. Mwihore mbabara rwose mbabara mwihore. Kamworose basi. Cha mwana wambare utamukangura ko. Wambare. Nyine we mwihore. Ese nkuri kigoma aryame neza. Mwihore mwana. Na akangutse nahita ngo akazi ko kumpirira. Oya nari bereka mworose gute. Ahubwo biba byoroshye mw'abantu mwe. Mutange ngiye kwigira mu bugesera. Ujya kujya mu bugesera. Ariko manzi ibintu bamutereje ari mu bugesera. Niho akunda kujya. Ntabwo ari hagiye ariko niho akunda kuvuga. Ahubwo se nashyizemo umuntu cyangwa wishyiriye. Nta munyu nashyizemo. Nashyizemo mwishi. Ariko urashyiramo n'ibishyimbo. Birimo ahubwo se ibishyimbo ko nabyo biri mu munyu. Niko urajyana mu bugesera? Ntabwo njye njya mu bugesera. Genda vana hano ni hano ni ngewe bose icyo mvuze mugomba niwe nago nigize inzi hakize nashyizemo nari naho ankore yaho ayiva we shange abo mbuze icyo mvuga sinzi nico narenza pe nyine ndumiwe gusa nta nikindi nuko ni nsubo mubwire ngo iki ubushaka kuragenda cyangwa urabireka ndagenda nitegura nigira mu budeso urugendo rwiza ugashushe mu birenge ariko narangiye gushyiramo ibirato Ariko ke. Ndabizi. Brisele nakubeke manzi ibintu bamuhari byo mu Bugesera. Kuko buri gihe bavuga Bugesera. Mu Bugesera. Ibintu byose bavuga Bugesera. Ntakunda kuvuga. Ni yagiye arava ngo ne mukuru cyaramena ngagiye mu Bugesera. Yera ngiye ngo nabaye umukozi we. Nese amahereza ye, amahereza ye. Iyo mvuze. Ngiye buko numwe. Meze nuko nyine tuzabana. Imana. Ariko ndi mana shaka. Ukurira abana. Ukurira abana bangahe. Hmm.
kwakundi wanshaki ati tukufuta kwakundi wanshaki ziramukana je ariko yaramenyereye ntari nzarahe nzarahe punari none arigere ari mukandaji sari kunuka ni kigadi nga ni kwaiva gena ninje kugusura ko ndabona ibintu birembe biri mu rugo rwawe ni ibindi bindi biragwa nyine ko narakunda sibwo mbuzi cyo gukora ndabona ntacyo ndabona binyuze ariko gusa mu bigaragara nyine afite ikibazo mu mutwe kandi kinakomeye ni gutu ni cyo mubuzi ariko nyine uramunaga ariko ndimo arashaka kuri amugore uramwe naho ntago waje gushinza umuntu ta ibintu tazi oya ngiye kumushaka ujya gushinza umuntu ibintu tazi neza ke umva ngubwize kuri ngenda mukeka none none mukeka cyane kujyaona nabuho ndamukeka uko ibi ntago byapfuye kwizana urebye he ngiyewe ibi bintu bijya kumbaho byabaye tumaze gukora kiriya kiganiro kimbe bitari byarabaye urumva yarafite uburakari kiriya gihe bw'umwana we neza none simbyo ubundi se basaga nabi ata mabuja a mabuja uzamba gihe cy'ukwezi kwashize mwaka nabantu mwe rero ngira ngo muri kubona njyewe naje nzi ko nje gusura abantu umwana we muramubona ko karacyarwaye n'ukuri nta ntege ni karikonka none kubera n'inzara noneho na nyina nta mwonsa murumva ibibazo ni byinshi amata ntayanywa byinshi biri hano pe gusa buri kintu cyacu buri kintu kigira uburezi kintu kigirereze simbizi uko bizaje wagiye se ko tutari bujyane ntabwo ni umukozi mujyana fito wanjye wanjye ko tujyana ukamujyana uri kumva kandi namaze kwitegura njyewe rero nga basi reka bavuge katuye dukuye kamera ngenda abona ibintu bindenze sinzi icyo gukora nk'abantu n'ibirebire ngira ngo mwese ntacyo mutabonye nyine mwabyirebeye mwabyiboneye amaso yabahaye nyine nawe baze kuba utunze abana hano amasazi ari kubuduha agese kango ibi ngibi niko asinzira mwana abarimo n'inzara uya hanze dore ni mu gatongera agasinzira nyine ubundi babyita guhondobera wowe ntabwo bizi ibintu ariko kari mu nzu base masazi ryasinzira nabona mujyana mu nzu yawe kereka nagenda yamugira ate wakigira mu Bugesera muryamisha adahari ndari ni bomba mujyamisha ariga bisaba kuba mari nyine bisaba kuba mwegereye naho mutaye yakubita hasi nsinzire hano yakura avuga ko ari ikiziriko amwite ikiziriko ngo ni ikiziriko rero niba ari ikiziriko bamuhambirije reka dusoreze hano ibindi nyine nange muri kubibona nange ubwombozi cyo gukora n'icyo kuvuga mubibona niko mbisanze ibindi nukuri nukusengera mani duhubwenge pe duhubwenge no kubaho ubuzima ibaze gutunga abana si batatu mwari mufite hano mu rugo ni batatu uyu n'undi wa kane nawe abaye umwana none se wowe urabona ubwonko bwe utabaye nk'ubw'umwana ni yaba umwana nawe yaba umwana ni umwana wa kane urumva buresi ngwino ngwino hano ngwino hano ubwo n'undi mwana wa kane reka tube dusoreje hano ubwo ibindi namwe muzatubwira uko mwayibona nyine ni uku nta kundi ndi bagiye kwishyura.